Mukamuso. Niko Mukamuso. Karame mwana wa mama. Mwana wa mama kanane ku giti sindi umwana wa nyoko. Karo kufite umutima mubi wabaye iki? Akoze Mukamuso. Ubwo urambaza ngo nabaye iki igihe naguhamagara utari kwitaba ukanga kuza hano. Ubwo sinari ngushakira. Sinzi ico waronshakira ko nanje nari mfite ibyo ndimo. Bihese si ugusaba uba urimo hari ikindi. Mukamuso. Ubwo ni ikihe kintu waba urimo ku buryo catuma utanyitaba? Nandi kuragira ihene. Mukamuso. Wari kuragira ihene muri ino nzu uko ubizi habamo ihene. Ariko se ubwira nayo aho zitari ni hehe ko arizo zuzuyemo gusa ko niyo nicanye nayo ariyo. Kwicarira igiti. Uba Mukamuso. Ntukereze. Nje kuzana igikapu canje nigendere. Urumva kiriya gikapu wateretse ku gitanda? Hoya nateretse ku safuriya. Aho Karo ushobora kuvuga nabi ni ukuri. Ko Mukamuso waje kuzana igikapu canje ukankuraho amagambo. Ahubwo se ko nabonye wacuje wagishwiditsemo ibintu ni ibiki birimo? Harimo ingurube. Kuko ingurube zija mu gikapu Karo. None Mukamuso kubizi neza ko zitaza mu gikapu. Urambaza ko waje kuzana igikapu canje ukankuraho umunwa. Ariko se ubwo umunwa ngushizeho ni uwe Karo? Mukamuso umunwa wawe wundi urawuyobewe mbere na mbere. Ariko uwo munwa ngira ni uwuhe koko uretse kunkabiriza? Hanyuma se uri kuvugisha iki? Uri kuvugisha amazuru cyangwa amaso? Nonese wowe tuwufite? Ndawufite nyine nandi kuvuga uwawe nandi kuvuga uwanje. Ndawufite niba ari uwo nguwo uri kuvuga kandi nawe urawufite. Mukamuso Ni iki? Ntureke ibyo umunwa wankuraho amagambo uje kuzana igikapu canje. Ako ibi ni ibiki Karo woje ureka kuhangana? Ako Mukamuso Ni iki? ubu ngubu ko ugiye kumbuza amahoro? Ako se mbona uronyakuburije hehe? Kuko ngiye ngo umpeze igikapu canje nigendere wakizana kigendere. Ubundi se ugiye hehe? Ibyo birakureba se? Ese Karo ubu mfata nk'umugore wawe cyangwa umfata nk'igiki? Uwo se ubona uri igikaboko. Ndi umugore ariko ukuntu umfata urantuma ukantumagiza wagira ngo ndi umukozi wawe. Hanyuma se Mukamuso buriya wowe iyo wirebye ubona uri umugore? Ndi igiki Karo? Nawe sinzi ico ko n'umukozi nawe nturiwe nanjye sinzi ikintu uri cyo. Sinoba we ariko nanjye urabizi. Soni noba umukozi ni umukozi wa Karori. Ako Mukamuso Ni iki? ndamahano usigaye ubwira wayakuye hehe? Nzagufate ngusubize kwa so noneho no kwa nyoko. Bavuga ati umugore wanyu dore nguyu arananiye mumusubirane. Ariko se amahane ndayakurusha Karo tuvugishe ukuri. Mukamuso ariko nta mugabo utagira amahane, umugabo ugira amahane nibwo buryo bwe. Umva Mukamuso Ni karibu. Witesha umutwe dore n'igihe kimaze kunsiga. Kenshi ukunda igikapu canje. Igihe turi kukibwirwa n'iki ko utazi no gusoma? Aya agashyamba. Ako Mukamuso kuba ntazi gusoma bivuze ko ntazi kubara n'isaha. Urayifite se? Kankuzanire igikapu. Rubanda barabona. Kabona ishano. Zana igikapu canje ukure amagambo. Karongera iki ndakizanye. Ko ndakumenyesha ko ari ubwa mbere na nyuma utumye. Gatumishe gakurahura. Mukamuso. Wati. Gutuma igikapu ni umurima ngutumye nguje kumpingira. Kizimana usanze nabyutse neza aho. Nuko ye umuntu waramutse neza se abasa nawe? Urabona nsa gute? Usa n'igisimba capfuye. Ahubwo Karo umutima mubi ugira ukura he? Ukura he? Ukura kuri wowe kuko bisa undi muntu tubana muri iyi nzu. Reka nkubwire. Ntiwavuze ngo ufite ingurube mu gikapu? Izo ngurube ushobora kuba arizo ukuraho uwo mutima mubi. Mukamuso. Ni iki? Kuzikura kuri izi ngurube njana mu gikapu. Ntacyo bitwaye ikibi. Nuko nakura ku ngurube twicaranye. Karo ushize kuvuga ko wicaranye n'ingurube? Ese mvuge ngo nicaranye n'inka kandi ndi kubona ko nicaranye n'ingurube. Mbese Karo ushatse kuvuga ngo ndi ingurube? Ako Mukamuso. Ntigeze nkubwira ngo uri ingurube. Oya. None nyine kandi urambaza iki? Nahise Karo kunjungira ku ruhinja ngahura se ngakubwira ngo ako Karo uzi kunjungira ngo umuntu udatekereza? Ako se Mukamuso. Nose ubundi usibye kubwira ko umuntu udatekereza ubundi uratekereza? Ariko Karo aho ndatekereza ni hehe? None ubu uri gutekereza iki? Ndi gutekereza iki se icyo ntekereza cyose kirakureba? Ubwo uri gutekereza ingurube ziri muri kino gikapu? Cyane. Ayiga mana ngo nyoko na so arabyaye. Ariko Mukamuso. Atabyara Ubu umuntu ungana babiri. nawe atekereza ingurube ko aje mu gikapu? Hakoze ingurube itaja mu gikapu ni nk'akagurube gakiri gato ntikajamo. Aje mu kuzimu. Mukamuso. Ariko ugira umutima mubi mwoka byarama. Ako se Mukamuso ndagira umutima mwiza ngo umarire iki? Kuko kubana nawe bisaba kugira umutima, urangiza umutima mwiza mbana nawe. Mukamuso umva wazandisha umwanda. Mbese ubwo nagurisha umwanda wambereye imfura wambereye umuntu muzima? Gusa ndakubera imfura ngo bigende gute? Wowe se wowe wumva ko umbera imfura rero? Si ngombwa ngo nkubere imfura ariko uko noba nkubereye kose sinogeza ahawe uri umugabo mubi. Se ko nyoko yari umubyeyi mwiza, se akaba umugabo mwiza, mu byo bye sinzi abavandimwe bawe bose ni imfura zikarabye. Ni sinzi ko wabaye ikipe. Hanyuma ukumva ko mu rugo twese twaba imfura rero. Njye ndi bucura. Ari ngo ndashaka nabi we. Ako se Mukamuso, urinda uvuga ngo urashaka nabi, uzasubiye kwa nari nakuboheye angaha? Uzasubiye kwa nyoko. Nzasubire kwa mama se umaze kumbyaza abana batatu, ngo nzasubire kwa mama kuko nta soni ugira? Ikibazo se n'abana ntabwo uzabafata ubajane akose mugabo. Oh, ubera umugabo wigisha. Iyo uvuga ko unkunda ukareka kubeshabesha ngo ni abana. Ngukunda bibiki? Uzi abagabo bari hari bafite inda, bafite ibicece, bafite ndukaje unyibutsa ko mfite umugabo udashinga. Mukamuso, abo bagabo uzafatwa ubasange, ujye hamwe nabo, ntabwo nzakubuza, nta nubwo nzaza no kukugarura, uzagende umva womongane. Ariko abagabo baravuga ni uko utarabona narasohotse mukagenda se wowe wanamara iminsi 2 ubuze wasinzira utariye. Ariko mukamuso, urishukana ukuri kw'Imana ubu kugira ngo wowe wasohoka hano iminota 2 igashira undi mugore atarinjira muri ino nzu. Uwo mugore kwirira si ikibazo, ariko se yo kukingira kuko nirwa nteka buri mu gitondo, buri sanga hari igihe mba ntari mu gikoni. Ariko mukamuso, ubu abagore basimuzi ukuntu baba bazi no guteka, uri ibintu byawe byo kujya utogosa ibirayi ngo utogosa ngo Karo. amajeri. Nubwo notogosa isogo, wowe nta kintu utajya, icyo ni icya mbere. Ikindi, kuryagaguza kwawe noja nirwa nteka se buri kanya, buri kanya. Ariko uwo mugore wo kwihanganira ibirayi mukamusoni yahuye nayo azaza nsimbure. Mukamuso, Ih. ntakubwiza ukuri, nanje uzagenda iminota 2 niyo nguhaye, umugore wundi azamaze kwinjira muri iyi nzu ubundi Uri si we- kumukanga haranze hari abagabo bafite amada bakoze, bafite n'amafaranga. Ndagukanga ngukangira iki? Bafite n'imodoka, Ubundi dore iki ko gikapu nta ko n'icyo ntakibuze, urageraho. Uzi ikirimo iki? Uzi ngiye hehe? Yewe. Kugira Ndakuzi. amagambo. Utazi se nzi nyina. Mukamuso, ntaco bitwaye, sawa. None se Kangenda. ugiye hehe? Tuvugisha ukuri, umva Karo, garuka hano. Ako mukamuso. Ni iki? Kungarura bite byawe? Ako Karo, urifata umuntu w'umugabo ukahaguruka ukagenda ntazi n'ahantu ugiye. Aho se mukamuso, uramenya ahantu ugiye utambaje ngo Ariko utakubwire? nyagasani Karo, mbwira ahantu ugiye. Umva mukamuso. Ni iki? Ngiye mu masengesho, ngiye ku rusengero. Mu masengesho wowe? Ngiye gusenga nyine. Kuva ryari usenga mu minsi y'imibyizi, Karo? Hanyuma se mu mibyizi Imana iba yapfuye? Sinkabwe ko Imana iba yapfuye. None kandi. Ntidusanzwe ku rusengero tumusenga mu minsi y'imibyizi, Karo. Ako mukamuso, Ni ko iki? tutagiye tutajya gusenga mu mibyizi ntabwo bivuze ko twabitangira uyu munsi, nibwo twatangiye gusenga mu Kuzi mibyizi. kuje umfata urahamagara umushumba wawe avuye ko mugiye gusenga aka kanya, Karo? Ako se umushumba ko aryamye, ndaja kumuhamagara ndi kumukangura kubera Ariko ayo masengesho umushumba atagiye gusenga yo noneho ni masengesho, ariko ni amasengesho y'abacuraguzi noneho. Umva mukamuso, Ni iki? sikubeshya, njye n'agafushi na Karekezi tugiye mu kabari. None se akabari bajanamo igikapu cyuzuye kingana gutya, ujanyemo iki? Bose bajana amasafuriya. Umva mukamuso. Ni iki? Umva nkubwire, muri kino gikapu harimo imyenda yanje, harimo amashuka, harimo amasume n'ibiki. Njye n'agafushi turagiye mu kabari. None se mu kabari ujanayo imyenda? Ubwo nyine turava mu kabari, twamaze gupanga ngo nituva mu kabari tuza tugenda no kuba muri hoteli, kandi ubwo nzamara n'icyumweru, maze ubwo icyumweru cyose nzakimara ntari guhindura utwenda, ntari no gukaraba. Nuko ye ngugiye kumara icyumweru cyose unsige muri iyi nzu, abana uzi ko bari ku ishuri? Nakoze mukamusore, mbere utaramenya ntiwabaga wenyine, njye nakuranye nawe, nabanye nawe. Nari ntaragushaka. None? Karo, mpamagare so na nyoko mbabwire ko ugiye muri hoteli, ugiye kunsiga icyumweru hano? Urabahamagara, kandi namaze kubahamagara mu gitondo, namaze kubibabwira. Bakwemera yuko ugenda? Banyemera se mbasaba uburenganzira ko ndi umuntu mukuru w'umugabo? Ndabizi ko uri umuntu w'umugabo. Wababwiye ko ugiye ukize muri iyi nzu, baraceceka ntibaguhana? Hanyuma se barumva ko nagusize hanze? Nagusize muri iyi nzu nyine. Karo, ababyeyi bawe ni ababyeyi b'umuco, ni ababyeyi b'imfura, tumugenda. Ariko si ubwo wewe wubundi washaka kubwira umubyeyi? Ako kintu igitangaza none mukamuso. Nta naho wawe. Ninde wakubwiye ko ino nzu bayimboheyemo ku buryo nta ngomba kujya? Wayikubahiyemo, wiboshe utegereza kuzana mukamusoni muri iyi nzu, Hanyuma rero ukamugira umugore wawe. Hanyuma ku makuru, mukamusoni agiye kumbera muri ino nzu, mukamusoni. Wabyishe ngira Ko umugore wawe. nayigutamo nkagenda, ahubwo nta nubwo nayigutamo ngo nanayigutwikiramo nkagenda cyane. Wowe utwika mukamusoni, wontwika se uri gukoresha amaboko? Nje ntagira mbwira ngo ariko je nkanga we Karo. Ako Ufite amaboko kayo mfite, ikirenze nkurusha ubumenyi shumbaba. Ako mukamusoni. Ni iki? Buriya kuba warize uba wumva ari ikintu gikomeye undusha unsunganye. Ntabwo naja mu shuri nkiga imyaka 2, 3, ntabwo nawe nyarangiye. Karo ari mu isikuru. Karo, tuza aho gusa, ikiriho cyo turi bugende pe. Mukamusoni. Hamagara abagabo bagenzi, ariko mumaze kuba Ako se ako abagabo bagira agakungu. Ntankubaze. Ni iki? Ubu uri kumenya ngo ntabwo tugenda, uzi tugiye mu biki? Kandi ibyo mugiyemo bimbwiye. Twagaje ibintu tugiyemo, bose ko mugiye mu kabari, turavamo tuja muri hoteli. Akabari, hoteli, si inzoga n'indaya, hari ikindi? Akabari tugiye gusindiramo, ariko se muri hoteli turakoreramo iki? Sindaya na hoteli biratandukana, Karo. Kararuhinga cyangwa rurarugenza amano. Kararuganya, nta soni. Mva mukamuso. Ni iki? Mbakubwire, mbaze ikintu tugiye gukora muri hoteli kigusobanurire, ngende ibintu byose biri mu mucyo, uzantubwiye. Ibintu bikorerwa muri hoteli ni ibikurutse kujya gushaka indaya za make kuba ari ayiga mana we. Ahubwo se ubureka nkubwize ukuri. Akose mukamuso, ndaja gushaka indaya za make, ayo make uko ubizi ndayagira, simaze umwaka wose ndakora. Ndi kwibaza ahubwo nayo aho Nuko wayakuye. rero mpfa kubwira ibintu tugira. None se ubundi ugiye muri hoteli udafite amafaranga, nicyo tukigaruke. Numva nyine kubwira ikibazo cyabwira amagambo umunwa kurenze ntiwanambaza. Mbwira, ndi kukumva ariko. Kumvira ijere cyangwa wumvira iki, mukamuso? Sana. Wagiye utuza, ubundi ukatuza mbere imbere y'umugabo akakubwira. Umva rero mukamuso, ukuntu ibintu bimeze, urabizi ko uriya musaza wa Gakwerere afite iki? Afite ubukwe. Ndabizi. Twavuze ati rero nje n'agafeshi na Karekezi twari twe inshuti ze, nitwe tugomba kuja mu bukwe bwe, nitwe tugomba kubupanga tukabunonosora. Twavuze ati bitewe n'ukuntu tuba tutari kumwe, Gafisi ariyo, Karekezi ariyo ngiyo, nanje ndi hano, urabizi ko guhura ibintu biba bigoranye. Turavuga ati nta kuntu twagenda tugafata niba ari hoteli, tugafata nk'akumba k'amafaranga 2, niyo kaba gatako, tukakicaramo turi batatu, tukamaramo icumweru, tukagenda tugapanga ubukwe, abazavugira inka, ukuntu ibintu byose bizagenda tukabipanga byose turi kumwe, ibintu byose tukabishyira ku murongo ku buryo ubukwe buzagera umuvandimwe wacu ntasebe. Cyakora muransetsa iyo mwahuye, uje uyoberwa n'akenge wari ufite, njya numva kagiye. Yakoze mukamusoro. Ni ukuri. Hanyuma ubu Abantu b'abagabo mugiye kugenda mufata icyumba kimwe mukibemo, mukiraranemo, muje muri ku buriri bumwe, abagabo batatu, ngo muri gupanga ubukwe, ndetse abahaye icyo kiraka cyo kubupanga. Hanyuma se mukamusoro, ubwo ikibazo ni uko naturi abagabo batatu ubu Ahubwo se atari ngubu ikibazo nje ni na hehe? Gafishi na Karekezi ko twakoranye tubana mu nka, turarana kuva tukiri abana, uyu munsi naho tutararana. Ariko karo murarana hari kera, uzi ko Karekezi asigaye afite ikibuno ndusha ikibuno, n'imico y'abagabo yatenguye kuja kurarana na Karekezi, ndabyanze, ndongeye ndabyanze. Ni iki? None ikibuno ubundi se ubwirwa n'iki ko Karekezi afite ikibuno? Ariko si bose ikibuno kigaragara ntakirusha abagore twese mu rusisiro, bari bose, abagore bose, abadamu bose muri karitsiye, ntaturusha ikibuno. Hanyuma se niba mutajya muri kugira ngo muzagire ikibuno gute? None mugiye kugenda muje kurana nawe muri hoteli, iyi mico yateye harenda, ahubwo ntaba ariwe yadukaho. Ahubwo se mukamusoro, Kiyadukira muri rugo none pe. ikibuno ca Karekezi hari umuntu ari kugikora aho kuko ibintu turi gukora. Umva, sinokwemerera niwuza ugiye ukavuga agafishe, dore nawe agafishe nawe yarashize, yarumye, none asigaye ameze nkawe. Ubu wowe ntiwakureka mukaja ye. Uzi kiriya kibuno cy'uriya mugabo ariko ko giteye n'ubwoba? Aho mukamusoro. Oya pe. Neza neza usigaye ufata umugabo ukamufurira ku mugabo mugenzi wawe. Sino ariko ibi byatewe, urabizi wowe. Ahubwo se mukamusoro, Sinokurekura ibintu mugenda. byateye ko ari iby'abazungu, ni ibi bintu mu mico iwacu ko bizi bibaho. Ariko uransetsa karo, tujane nimba ari hoteli, icyo cumba ndemeye ndakiraranamo n'abagabo. Jewe Ahubwo utsira mukamusoro, hano. ubwo urumva nagufata nkaja gukuraza mu cubakire n'abandi bagabo batatu, mukamusoro, urumva ibintu Bitwaye iki? utabyemera. Ndara nambaye, ndara igikabutura canje, ntawenda kumbona, mba nambaye nikwije. Kambara amababi cyangwa wambara amasafuriya. Mva mukamusoro, nta kintu na kimwe cyatuma nkujana hariya, ntabwo byakunda. Nawe rero nimba utonjana turi bujeyo. Mukamusoro, ndajayo. Tazazana n'imikino, ahubwo ujayo se uje gukora iki?